mu byo nibuka bikenze nuko nakubiswe nakubitwa n'abantu twatoreye inshuti itake sinzibuka ke icyo twapfaga yari telefone mfite ya M3 n'ibihumbi 39 mu ntege nke z'uburwayi wibabara Alexi w'imyaka 17 utuye mu mudugudu wa Ndengo mu kagari ka Nyamabuye mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo arimo kuvuga ukuntu yakubiswe n'uwari wamujyanye kwiga umwuga wo gukanisha moto ngo witwa Munyagishari ngakaza kumukubita ashaka kumwambura amafaranga 39,000 ndetse na telefone ngendanwa ngo ni nyuma yaho yarahamagawe na mama wamubwira ko amaze iminsi arwaye ngo ntago yibuka itariki yamukubitiyeho kubera yuko ngo aheruka kubitwa ubundi akaza kwikangura ari kwa muganga kugira ngo muganire mama wabanza kumwisikamiza ngo bitewe n'uko n'uruti rw'umugongo narwo rwagize ikibazo ngo ibitaro bya Kigali CHUK byaje kumusezerera ngo bitewe n'uko yarageze mu mwenda wa miliyoni 2 zisaga kandi bakamubwira ko kwivuza kugira ngo akire hasabwa miliyoni zisaga 8 avuga ko igufwa rimwe ry'umutwe ryavanywemo rikabikwa ku bitaro bya Kigali CHUK ngo mu gihe harindiriwe kubona ubwishyu akaba yasubizwa muri no gufwa rye nge nari umukanishi umunsi umwe ndataha ko sinabanaga na mere umusore wanjye yaranambwiye ati va imbere ya mama wawe tujye tujyana igihe nshakiye anjyana hirya iriya ikaboye tugezeyo umunsi nari narabitse udufaranga mvuga ati mama yararwaye kandi umuzanire yiyondore aranangira arankubita bikabije kugeza ubwo yankubise ikintu hano mita n'ubwenge nabugariwe nisanga kwa muganga nari rwese hasheka kora urgence abona hashize ukwezi n'iminsi njye bambwiriye hamwe n'ideni bari barabanje kunshyiraho bambwira miliyoni 8,700 n'ibice icyo gihe nta mituweli nari mfite icyo nasaba ubuvuzi n'abakurikiye BTM nuko bamfasha nkasubiza muri no kuvuga nkabasha na hano mu mugongo harimo habora bakabasha kumvura ni wambangukira Jeanne nyina wa wibabara mu ijwi ririmo ikiniga cyinshi avuga ko iki kibazo nyuma yo kukimenya ubwo umwana we yarazanywe n'abaganga ba CHUK bakamusigaho mu rugo umwana bakamuzana atavuga nyuma yo yaje kugarurira ubwenge yaje kuvuga ko yakubiswe na Munyagishari ndetse n'abandi basore ngatabashije kumenya bakanamwambura iki kibazo akakigaragariza ubuyobozi ndetse n'ubuyobozi bw'umudugudu bukamukorera raporo katishoboye ngari ku buyobozi bw'umurenge ndetse n'akagari bukaba bukomeje kumusiragiza ngo dore ko kuva ku itariki 29 z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka wa 2020 kuva umudugudu wakora iyi raporo ntacyo ubuyobozi bw'umurenge ndetse n'ubw'akagari bwari bwakamufasha nitwa niwe mbangukira Jeanne ntuye mu mudugudu wa Ndengo akagari ka Nyamabuye umurenge wa Gasyata muri Gasabo uyu mwana yarangije wa gatandatu nari nkenye cyane bidasubirwaho njya mu mudugudu wa nari ntuyemo kwaka cyangwa ubufasha bwo kugira ngo ashobore kujya muri 9 banyandakira impapuro nzifite hano ariko ngeze ku murenge bambwira ko hari ibyo nsabwa ndabibura umwana mfata umwanzuro wo kumwicaza mu rugo hashize igihe umuturanyi amujyana mu igaraje ambwira ko agiye kumwigisha gukanika moto mbona ni byiza kuri we nyuma yaho gatoya amubwira ko bagomba kujya kubana kuko njyewe atabana na mama we ngo ajye amubona igihe amushakira uko umwana kwitari nakomeye yakomeje kubaho akajya aza kunsura nanjye nkajya kumureba ariko kumuvuga amazina hari icyo bitwaye ubwo wibabara Alexi yitwa wibabara Alexi yego ubwo wibabara Alexi yakomeje nakomeje kumubura kumujya njya kumureba gake gake nawe akaza kundeba igihe abonye umwanya ariko byageze igihe konegisiyo ziracika njyewe nawe telefoni bwa mbere narayihamagaye yitabwa n'uwo wamujyanye ambwira ko nava mu kazi atatashye ari bumumbe bwa kabiri nyihamagaye ambwira ko iri kuri caji ubwa gatatu nyihamagaye sinigeze mbona uyifata nongeye kuyihamagara telefone ivaho ubwo yo corona yahisizamo abantu babafungiraho bari ndangije ntekereza kwenda aho ari nibira niyabona ukwaza azangira ko nagiye no kumureba ku kazi byarangiye ngiye gushaka wa musore ariwe wamujyanye ko yabaga kwa mushikiwe wi n'amazina y'uwo musore ntago muza amazina ye
ndayaza ariko singombwa kuyavuga kwa aracyo kutavuga kandi ari umuntu wa Bishari yitwa Rishari yitwa Munyagishari Munyagishari eh njya kumureba kwa mushikiwe mubaza aho umwana wanje yaba yaramusize ambwira yuko umwana wanje yaba ari gatuna ngo yagiye ibi corona yaje yaragiye kudepana yo moto mubajije kwa ari amahoro ko baba bavugana ambwira ko ari amahoro nta kibazo hashize nk'iminsi nk'itanu nsubira yo kumumubaza ambwira none ko yagiye kubigahanga yakicukiro mubajije ko bavugana ambwira ko ari amahoro mubajije nomero bavuganaho ambwira ko abana bayisibye muri telefone nonge noneho nongeye kumubaza bwa nyuma ndamubwira nti ushobora kumbwira ibintu bibiri ukanyereka aho umwana wanjye aba cyangwa ukamunzanira arambwira ati abinduba nta kibazo afite na kimwe ngewe twaraye tuvuganye ubwo niceye hano ndatuza numva ko umwana ari amahoro ku itariki 17 mu masaha 9 nagiye kubona mbona abantu benshi baje hano nicaye mbona bamuzanye yarabaye gutya abaga umudamu umugabo n'umugore bamuzanye nababajije aho yabaga bambwira ko bari bamufite se yashika mbabajije urupapuro na rumwe rwemerekana ko ari ko yabarwariye se yashika bambwiye yuko urupapuro ari umurwayi nyirizina mbabajije ko arembye bampaye ibinini paracetamol ngizi nizo bansigiye zonye bansigiye paracetamol torengizi iyi miti bansigiye ni paracetamol niyanywa mbabajije aramutse agize ikibazo aho namujyana bambwira ko namugarura CH kadore n'indi bansigiye nayagenda nabaganga kuko nyuma yaho nasubiyeyo mvuga izina rye banyoreza muri sekretaria mvuga izina rye bambwira ko ndi mideni rya miliyoni 2 n'amafaranga menshi asagaho mbabajije ukuntu azagaruka akavurwa bambwira yuko ngomba kubanza kwishyura ibyo yakonsomye mbere tukatangira na bushyashya ukureho nicyo gituma nsanze ku kagari cyo tumanirirwa mu mudugudu banyandikiye impapuro ubwo munsi bakiza banyandikiye ubudehe bwahise bunyandikira urupapuro ubudehe nguru ruvuga ngo ubuyobozi bwa ngo akarere ka Gasabo umurenge wa Gasyata kagari ka Nyamabuye umudugudu wa Ndengo 19 z'ukwa kane 2022 twebwe ubuyobozi bw'ubudehe mu mudugudu wa Ndengo tumaze kubona ikibazo niwe mbangukira Jane n'umuryango we wo kutagira ubwisungane mu kwivuza akaba afite umwana w'imyaka 17 wagize impanuka akajya muri koma akayivamo agahita asezererwa kwa muganga ubakaba ari mu mudugudu wa Ndengo ahari kumwe n'umuryango we tukaba tugira ngo mufashe uyu muryango kubona ubwisungane mu kwivuza kuko babaga mu cyiciro cya kabiri kandi bakaba nta bushobozi bwo kubona ubwisungane bafite murakoze bimenyesha nagiye ku kagari z'ukwa kane ubwo rero maze iminsi nsiragira ku kagari no ku murenge ubu mudugudu icyari kinjyanye ku kagari yari yanyandikiye ikindi kivuguruza cya kindi kuko nicyo gitifu wa kagari yari yansabye yari yambwiye ngo nsubire mu mudugudu we yari yanyandikiye ngo raporo y'ikibazo cy'umuturage wo gufashwa njyewe umukuru w'umudugudu wa Ndengo ndemeza ko uyu mubyeyi we mbangukira Jane afite umwana urwaye cyane kandi bakaba nta bushobozi bafite bwo ku ko kuvuza uwo mwana cyane ko umwana yahohotewe n'abagizi ba nabi avurirwa muri sehashika aho yagejejwe ari muri koma nyuma y'ibyumweru bitatu nibwo ibitaro bya sehashika byaje gucyura umwana buza kugera iwabo kugeza ubu bakaba babarwaho ideni rirenga miliyoni 2 kandi no kubona ibyo kurya ubwabyo bitaboroheye uwo mwana afite ikibazo cy'uko sehashika basigaranye igufa rye ryo ku mutwe ry'uwo mwana kandi bakanzura ko uwo mwana yazashyirwaho iryo gufwa yishyuye tukaba dusaba inzego zose zibifitiye ubushobozi gutabara uyu muryango ndetse n'uwo mwana nk'imbaraga z'igihugu niko mudugudu iki nicyo narinjyanye ku kagari nona ubuyobozi usibye izi raporo zanditse ubundi ufasha baguhaye kugira ngo umwana we yavuze
ubwo hatagize igikorwa urabona bizagira izingaruka. Nuko umuryamisha hanagapfa. Nihangane. Uyu wamukubise se munyagishari we yarafashwe byubura ari gukurikiranwa n'inzego. Yarabuze ribu niyo ntago nshinza ko yamukubise. Ariko ibimenyetso niwe wanzaniye simukadi kandi ambwira yuko ari gatuna. Ko yampaye simukadi bakina muzana hano. Yaje kumureba asanga ari muri koma ntavuga tubajije dushatse ikintu twakura nomero ziranga muntu ngo ashobore kuba yabona ubuvuzi bwa mituwere aduha simukadi. Kandi kuva uwo munsi nta nubwo arongera kuboneka muri uyu mudugudu ni watuyemo. Yahisabura. Muramya ko se yawe yari uri birengero koko cyangwa arahara ugashakishijwe yaboneka. Ntago mbizi. Kugeza kuri ubu icyifuzo cyawe ni iki bitangaza makuru? Icyifuzo cyanjye nuko ababyeyi bafite impuhwe z'urukundo bamfasha nkavuza uyu mwana. Ikindi nuko uyu mwana urabona ubwo arivugira ubundi bamuzanye atavuga ariko barimo aravuga nawe arakuvugishije umuntu waba ufite uruhare mu kumuvutsa ubuzima yakurikiranwa. Abagukubisura baza amazina? Baza, nzemo umwe ariko. Yitwa nde? Muvuge kuko nabagize ba nabi bari bakwishe? Yitwa Munyagishari. Irindi? Arindi zinagera, niryo riri kwiranga muntu. Ese ni nawe mwabanaga? Hmm. Ubundi kuko bitarya amafaranga ashaka kukwaka nangara? Ni 39,000 na telefone ya M3. Byarangiye babijyanye? Barabijyanye bansiga nambaye ubusa nana mu cikopa. Bagutize hehe? Bansize mu bishake by'ikabuye. Itariki wakubitiwe waba uyibuka? Itariki nakubitiwe ni umunsi mama amamagara ngo nze kumureba yararwaye. Niba amatariki namuhamagayeho ntago nagiye nyibuka. So mwihangane rero uravuga uti nsiragizwa n'ubuyobozi. Ubona impamvu ubuyobozi bugusiragiza mu byangombwa agenda ugaruka. Nuko badafite ubushobozi bwo kuba babiguha no kubereka. Aho ngeze hose nishobora kujya mudugudu we icyamfasha arakimfasha kuko turaturanye ibibazo mba mfite byose amanywa kuyanda babibona. Yampaye urupapuro nkarugeza ku kagari ndicara ngategereza ku kagari bagahamagara muri korona bavuga ko naherekanywa ry'impapuro rihari. Nagera ku murenge ngo subira mu mudugudu ngo bakwandikire neza ntibakwandikiye nabi ubwo kuvunya umwana yaza. Ikintu cyose cy'umurenge sinari mfite muri ino nzu narakigurishije ngo nshobore kubaho. Kurya no kubaho. Nta kintu sikaranye. Uko ndeba n'uko mpagaze. Inzu ikodesha? Yego ndayikodesha. Ukodesha ingahe? 2,022. Ubwo bwo buzakorohera kubona nimba kubuza umwana ari ikibazo? Nayishyuye mbere ya corona ariko corona ijemo ikibazo cyaravutse na nyine inzara bibona nakindi arongera kumbwira kuko cyane kuko atanambona. Nzinduka ngenda njya mu buyobozi njya kwa muganga nkataha nijoro na nyine inzu ntambona sinzi munsi yambonye cyazambwira. Iki nicyo baheraho basaba ko buri muntu wese ufite umutima wa kimuntu yakagombye kugira icyo abafasha wibabara Alex akaba yavurwa ubundi byananirana bakarindira agapfo bakamuhamba. Ku murongo wa telefone twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsata Iyamuremye Francois. Ikijyanye no kuba uyu muturage avuga ko asiragizwa n'ubuyobozi ndetse ntahabwa ubufasha bwo kuba yavuza uyu mwana we yagize ati umukwa kandi bari kumushyira ku ruhe rutonde ubundi bari kumushyira ku cyiciro gute iyaba yarabivuze na mbere ataragira n'ibyago nk'umuti ishoboye bari kumufasha. Ibyo uretse ko ntazi ko bamusiragiza icyo nzi nuko n'ubu mukanya njye nciye mu kagari afite gitifu ambwira ati niwumbwiye n'ayo makuru ko arimo afasha uwo mugore. Rero icyo asabwa ni iyo raporo ya mbere kuko we yabanje kuvuga ko umwana we yakorewe akisida imodoka yamugonze. Birangiye umwana amaze kumenya kubasha kuvuga amubwira ko abantu bamukubiye. Icya mbere kesi ye iri muri ribu umwana bamugejejeyo irimo inashakisha abo bantu bamukubise uko waranabizi na nyina arabanzi. Hanyuma ikindi kizakorwa n'ibyo bya mitiweli byo nibyo arimo akorerwaho ubuvugizi ku kagari ngiye numvishe ko yagiye uyu munsi n'ibyo butuma azajya yivuza mu minsi iri imbere n'umuryango we
hanyuma depanse zindi zamubayeho nizo gusaba n'urwego rw'akarere bagakora ubuvugizi bakazamusonera kuko n'ubushobozi ntawe ufite bwo kwishyura en plus ko noneho n'ibitaro ari bya leta byose yashika ntabwo bavuga ngo bazagira icyo bamutereza umutungo we nubwo nta n'uwo yakagira. BTN TV mu murenge wa gatatu mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.